mwumvigi soba nuroki icyaha. Icyaha nukunyuranya n'amasezerano cyangwa samahame yumvikanweho n'abantu bagize umuryango runaka. Yaba ari abahuriye ku madini, abakozi b'ibigo ndetse n'ay'igihugu muri rusange. Ubwo tumaze kureba kwitandukanya n'itegeko aricyo cyitwa icyaha, dutanga n'ubusobanuro bwacyo. Noneho tugiye kureba kwitandukanya n'umutimanama aricyo cyagihango. Nicyo cyitwa ikibi. Ikibi ni ukugomera umutimanama cyangwa se kwitandukanya n'icyo guhinyura umutimanama. Ngiki gisobanuro cy'iki? Cy'ikibi. No rero tubyinjiyemo neza. Icyaha nk'uko tubigaragaje ko ari ukunyuranya n'amasezerano cyangwa se amahame yumvikanweho n'abo bantu baba bagize uwo muryango runaka. Buriya uzasanga abantu benshi birinda icyaha bakagira ngo bari mu kuri. Buriya umuntu uri mu kuri n'uwirinda ikibi. Icyaha tubara urugero, uzumva hari nk'amadini avuga ngo kudefiriza ntitubyemere. Buriya mu bundi busobanuro ni icyaha kuri bo. Kuko iryo hame nk'umuryango wabo w'idini runaka, baba baricaye bakemeranywa ngo iki kintu ntitukemere. Ubwo ni ukuvuga ngo ugikoze abakoze icyaha. Ubu nge nawe muri studio dushobora kumvikanamo ko umuntu uri buhaguruka ha amasaha atatu turi buhamare atageze ari bubakoze icyaha, wahahaguruka ukabukoze icyaha, haba hari n'itegeko ribihana rigashyirwa mu bikorwa kuko byagiye mu nyandiko urabisinyira tubyemeranywaho. Ngiki cyaha. Ariko icyaha cyo ntikireba ikigambiriwe. Nubwo wahahagurutse, ariko wenda birashoboka ko wari ugiye kunshakira amazi yo kuza kunywa. Urumva yuko ikigambiriwe atari ikibi. Ariko turareba icy'itegeko rivuga ko utagomba kuhahaguruka tutitaye ku cyo uri bubugiye gukora. Kuva rero uhahagurutse, ubwo byiswe icyaha. Ngibyo ibyaha ubundi. Ibyaha ni ukwigomeka ku mahame nyine mwumvikanyeho nk'abantu muhuriye ku kintu runaka. Noneho rero abantu benshi birinda ibyaha cyane, bakisanga baguye mu kibi cyangwa se mu bibi. Kubera yuko iyo utinya icyaha gusa, uguma wibombarika mu kubaha no kubahiriza amahame y'abantu. Aho kubaha no kubahiriza icyo umutimanama wawe uvuga. Noneho wowe wajya ubona umuryango ubarizwamo ugushima, gukora ibi, wirinda ibi, ukagira ngo uratunganye, ariko mu by'ukuri ntutunganye. Ubu wari uzi ko hari abantu benshi tubona nk'inyangamugayo, ariko kubera gutinya icyaha atari ugutinya ikibi, ku buryo uramutse umubwiye ngo sahura ufate ku ngufu, humura, we nta tegeko rizaguhana. Nibwo wahita umenya neza uw'inyangamugayo n'utari inyanga. Hari umuntu ushobora guhita yiyambura ubushwambagara, wamureba ukavuga atari kuyu, ni wa wundi narinzi. Kubera ko muri we arifitemo uwo mururumba wo kuba yasahura, ariko arareba akabona hari itegeko rizamuhana akabireka, atabirekeshejwe n'uko ari mwiza, ahubwo abirekeshejwe no gutinya ibihano bizakurikira icyo kintu yakoze. Ariko noneho uba uramutse urumubwira ngo ibyo bihano bivuyeho, humura, we bikore ntacyo uza, nibwo wahita umubona. Niyo mpamvu buriya muri genocide yakorewe abatutsi hariho abantu twari duturanye nabo ku midugudu, mu mirenge, mu turere,
bagakora ibintu tukumirwa tukavuga ngo uriya se ko twabonaga ari umuntu mwiza byagenze bi bivuga ngo uwo muntu yirindaga ibyaha ukagira ngo ni mwiza ariko mu by'ukuri ntiyirinda ikibi kuko baramubwiye ngo kora byitwaga gukora we kora nta uzagira icyakubaza kubera yuko rera datinya ikibi atinya icyaha kandi bakaba bamaze kumubwira ko nagikora bitazitwa icyaha bizitwa ubutwari ko kwagahita akora ariko umuntu utinya kanirinda ikibi kuko we abagendana n'umutima nama neza abagendana n'ubwenge yego ntabwo ashobora kwisanga mu cyaha buri umuntu wirinda ikibi n'icyaha ntashobora gukora ariko wirinda icyaha gusa ikibi yakigwamo urumva ukuntu bimeze amadini rero n'isi muri rusange ubona itoza abantu kwirinda ibyaha aho kubatoza kwirinda ikibi ugasanga umuntu arubahiriza amahame n'amabwiriza agenga idini abarizwamo arubahiriza amahame n'amabwiriza agenga umuryango runaka abarizwamo noneho we wamureba ukagira ngo uwo muntu ni mwiza ariko abaye mwiza kubera gutinya ko aramutse arenze kuri iryo hame uwo muryango abarizwamo wahita umuha ibihano bikakaye ariko uramutse umubwiye ngo bikora uyu muryango ubarizwamo ntacyo uzagutwara nibwo uhita umubona wese nta na hamwe asize ariko umuntu wirinda ikibi wirinda kugomera umutimanama we yirinda icyo ryahame ry'umutimanama rimubuza akacyubaha kandi nicyo ya mategeko ya sosiyete abarizwamo amubuza nacyo akacyuba idini rero ryabeshye abantu ngo ko ribakuye ngo mukuba imbata z'amategeko y'imiryango babarizwamo n'ibihugu babarizwamo ariko naryo riberekeza mukuba imbata z'amategeko yaryo kuko iyo ugiye kureba usanga amahame n'amabwiriza agenga idini nayo ahubwo nibe n'ay'igihugu buriya y'igihugu yo ntakwasa ariko aya y'idini ahubwo arimo ubuhake n'ubucakara bubi cyane ugasanga umuntu yahindutse umucakara w'idini niba yakubuye urusengero se cya kiliziya kwita ku rubyaro rwe kwita ku uwo bashakanye ntabizi ararara amajoro muri za niba turararara hehe nta mwanya wo kwita ku byo akibona noneho kubera ko yatojwe ko kumvira ibyo ari byo bizamuha ijuru we mu by'ukuri akagira ngo ari mu murongo mwiza ugana mu ijuru kandi ari mu murongo ugana idini hari ikintu wari uvuze nshaka kugarukaho ngira ngo na bibiliya nuko niyo ivuga nayo iravuga ko ivuga ko amategeko yashyiriweho ibigande urabyumva ikibazo nyine nuko nayo ibivuga ikabakuramo yabandi kabiyerekezaho ikibazo cyayo reka turebe icyo ngicyo ivuga amategeko ni ukuvuga amategeko abantu bumve iki ngiki amategeko azira gukemura ikibazo kiriho nk'ubu fete hari ikibazo abantu bateza bashobora n'urugero abantu bakareba ko hari ikibazo cy'abantu bari kurya ruswa urabyumva kandi ruswa ikaba ibangamiye iri kwica imikorere n'ubuzima bw'abaturage muri rusange abantu bakaza bavuga ati noneho hashyizweho itegeko yo kurinda ni ukuvuga ntabwo itegeko icyo waruhereyeho wavuze ko ari amahame mahangano ntabwo itegeko ari kamere kuko aje gukemura ikibazo cyatejwe nicyo wari uvuze ubwo nagira ngo nkuzuze hamwe wari uvuze ko uwirinze ikibi ntashobora kugwa mu cyaha ntashobora kugongana n'itegeko ariko uwirinda icyaha gusa we ariko uwirinda icyaha uwubahiriza amategeko atirinda ikibi ya ni umunyabibi yaba umunyabibi cyane ibyo nagira ngo nkuzuze amategeko
ni ikintu cyiza ko nyine gukemura n'ubundi ikibazo kiriho yego iyo wumva umuntu ari kuvuga ngo no ngo bashyizeho amategeko ngo akomeye arakomeye urumva nk'uyu muntu avuga ngo wenda n'urugero ngo bashyizeho amategeko akomeye urumva ni ikibazo already gihari ni ikibazo cyatejwe ntabwo ari ikibazo cy'amategeko yashyizweho yego uburiya kenshi abantu uzasanga batinya n'amategeko cyane ni ba bantu batari muri ya mahame kamere ni bo uzasanga batinya amahame y'imiryango babarizwa kuko wa muntu uri muri ya mahame kamere ari we wumvira kwa kuri muri we ari we wirinda ikibi uzasanga ya mahame yashyizweho n'abantu adashobora kugongana nayo ngo bimutere kwitwa umunyacya iyi si rero muri institution zitandukanye yaba ari mu miryango y'amadini n'indi miryango abantu bahuriyemo itandukanye bo babona bubahiriza amahame y'imiryango babamo bakumva ko ubutungane babugezeho aricyo kingiri umuntu niba yatanze icyacumi uko bisabwa yatanze amaturo uko biri yitabiriye amateraniro ku gihe ntajya hasiba noneho we kubera ko yumva ko iyo nzira ari igera mu ijuru reka nkwere ku buryo kwirinda icyaha bishobora kuba inzibyi yo kwirinda ikibi niba njyewe natanze icyacumi n'amaturo nkumva ko ntunganye aho mba nimbona umuntu waburaye ntacyo nzamumarira kuko gufasha umuntu waburaye ntabwo bimpijuru ahubwo ikimpijuru ni ugutura ngo abonye ahaye bakabaza aribo bazayamugeza urumva noneho rero ubwo buryo abantu bitagatifuriza mu mahame y'amadini babarizwamo bo bakibeshya ko bitagatifuje ku mahame y'icy'ubwenge bwabo bubabwira ariko mu by'ukuri ikikwereka ko biba ari ukwibeshya nk'uko no mu bihe byashize twabisuzumye bireberwa mu misaruro bitanga aho abantu batinyiye amategeko ndetse bakanirinda ibyo twita ibyaha ahubwo ko birushaho kwiyongera kuko abantu ibihano bikakaye biriho pe n'amahame akakaye ariko ukabona abantu bararushaho kuba babaho kuba kayi guhanwa bikorwa utagiye kure urugero ku kintu kiriho mu gihugu ubona inzego zahagurukiye cyane cyo gusambanya abana cyo gusambanya bukorerwa abana bakiri bato tumaze imyaka myinshi ibihano bikazwa urabyumva ibihano bigakazwa rwose bakaba bati noneho turafunga burundu ariko imibare ikanga ikiyongera urabyumva nicyo nagiraga ngo ntange urugero ni ukuvuga ngo rero nibyo bya bindi twavugaga ko umuntu wirinda icyaha gusa yo ageze hahandi rya jisho rigenzura ko icyo kintu ari cyo ahandi rya jisho ritagera nibwo uhita umubona uwo ari jisho umuntu ari bukwereke ko adashobora guhohotera umwana kubera ko abona ko kubikora bishobora kumugwa nabi ariko we nibagera hahandi avuga itaha nta muntu tubona ndetse yaba ari n'umwana no kuvuga ntavuga ntibazamubaza ngo ninde ngo amenye ngo ngwese ibi bintu ninde wabinkoze uwo muntu agahita yivayo kubera ko wa nyiricyaha n'uwo itegeko ryagonze kandi we ntawamubonye arirengaho ngo akimushinje urumva ko we yahise yumva ko kuva ntawe uzamuhana reka yikorere ibyo ashaka ariko kwirinda ikibaho bibera byiza uba mwiza yaba aho abantu bakubona naho batakubona ariko uwirinda icyaha aba mwiza gusa aho abantu bamureba ahari ntawe umureba agakora amabara ngibyo ibintu biva mu gutinya ibyaho gutinya uwirinda ikibi aba mwiza aho abantu bamureba naho batamubona ariko kuko
ikibi nyine ni cyakindi ubuzwa n'umutima na uburebwa n'umutima umutima nama wanje iyo uri humbuza ati iki kintu ni cyemewe ntabwo mvukiye habandeba yego yego wowe unteza amatwi y'umutima nama wawe kubuza ikibi uwo mwashakanye uwakubyaye so cyangwa nyoko ntaba hari uba wiherereye uburi wenyine uburi wenyine urumva uburyo uba mwiza abantu bakubona naho batakubona icyo kintu ukiraho ndashaka kugaruka ku kintu cyitwa no kwihana kwihana buriya abanyamadini nigeze kubivuga aba abanyamadini cyangwa se nabandi batwigisha kwihana usanga batwigisha kuvuga ibyaha ariko ntibe batwigisha kwihana kuragenda hari imbere ukavuga uti nagize ntyana bakora ibyitwa kwicuza bari kurogreta aha urumva ugasanga ukaje hari ariko icyo uvuze uragiterwa namaranga mutima hari ukuntu abantu bagushyira muri mudu rwose ukumva ariko wa mutima w'ubumenyi bukumenyesha ikibi ingaruka iri mu kibi wakoze ntabwo ufite noneho ikintu kikwereka ko uwirinda icyaha aba mwiza gusa abantu bamubona ariko hari nta umureba akaba mubi kubera yuko icyaha twabonye ko ari ukurenga kuri ya mategeko amanitse ku bipapuro amanitse ku nkuta amanitse n'ubundi ahayo mategeko ari ni ku karubanda bivuze ngo rero n'uzayangiza azayangiriza hehe ku karubanda aha noneho wirinda kuyangiza kwirinda amategeko amanitse ahantu aba mwiza gusa mu maso y'abo bantu bayamanitse ariko noneho yayandi yanditse ku mutima nama iyo kuko atatojwe kuyumvira ahari nta umureba akivayo yewe agakuramo nibirarane by'ibyo atakoze mu bihe byatambuye yego ariko wa wundi wumvira cya gitabo kiri mu bwenge kiri mu mutima nama we kuko aba yabanje kuba mwiza hari nta muntu umureba mese ubu naba mwiza mu myumvire nkaba mubi mu ngiro ntabwo bishoboka nibyo mu biganiro byatambutse twigeze kuvuga ngo gushaka kuba mwiza mu ngiro utaraba mwiza mu myumvire ni nko gushaka kwirukanka utarakambakamba yenda ubwo ukw'inzego z'ubumuntu mu buhinja kwinda kuzi kuko iyo uri mwiza mu myumvire no mu ngiro ukora neza ariko impamvu abantu bashobora kuba beza mu ngiro ariko mu myumvire atari beza wowe ushobora kubona umuntu akora ukibwira ati buriya biriya bintu abikora kuko abikunze kuko bimurimo abyishimiye ariko abikoreshwa n'agahato arabikora kuko avuga ati nimbirenga haranyica ariko aramutse wowe yikanga ko wamugirira nabi udahari byose arikorera cyane rwose ariko wa wundi wanga kubikora bihereye muri wa muntu w'imbere umwe watangiye uvuga uyu w'inyuma azasohoza mu ngiro ibyo w'imbere yamaje gutangaho amabwiriza icyo nicyo nigeze kubwira abantu abantu baganirizwaga twaganirizwa ku bintu byo kubazwa inshingano kubazwa inshingano rero nkabwira wa muntu w'umutima nicyo navugaga mbere yuko umuyobozi wanjye aza kuza kumbaza ati ibyo wakoze birihe wabikoze ute nyere kuko wabikoze wowe ubwaho ukabanza ukabyibaza buriya uramutse ubyibajije ariko nakoze ibiki kuki nakoze ibi urabyumva ntugendere kuri rya jisho ntabwo wa muyobozi mwagira ni ikibazo cyane rwose wowe ubwawe uwo mutima niba wakerewe kugera mu kazi n'urugero urabyumva nawe kubwira ngo nongo wakere uwukumva ko wakoze amakosa wakoze ikibi nibyo twahereyeho tuvuga ko umuntu wumvira amategeko gusa ategereza abamucyaha yego ariko uwumvira ya mahame kamere yo ku mutima nama we yicyahana mbere y'uko ushinzwe kumucyaha abikora urumva noneho rero buriya
ikibi cyose gishobora kuba icyaha ariko icyaha cyose ni cyaha kibi ibi bintu ndabisobanura umuntu ikintu cyose umutima namuziririza ukakwereka ko ari kibi kitemewe burya abantu bashatse no mu bitabo by'amategeko aha n'ibyaha bagishyiramo kuko nyine icyo umutima namutemera niko kuri ntubukeme abantu burya bashatse bacyandika bagasohora inyandiko ariko ibyaha byose siko ari ikibi ati gute kuko hari amahame abantu bumvikanaho mu nyungu zabo gusa ari bake ariko wajya kureba inyungu rusange z'abagize iyo sosiyete babarizwamo ugasanga ntizirimo ugasanga zungukira abantu babiri se cyangwa batatu kandi iyo sosiyete ndigizwe n'abantu igihumbi iyo mwahuriyemo ubwo urumva ko umuntu uzayarenga hazitwa umunyacyaha ariko umutima nama we ntacyo umushinga yego urumva iyo niyo mpamvu icyaha cyose kitaba ikibi kuko ikintu gishobora kwitwa icyaha ariko kukirengaho umutima nama we nta rubanza ugucira ariko ikibi cyose cyo cyaba icyaha abantu rero bakwiye kuba mu murongo wo kwirinda ibibi aho kwirinda ibyaha kuko kwirinda ibyaha amategeko yarakozwe azakomeza no gukorwa ariko ibyaha mu bantu birushaho kwiyongera kandi n'ibihano ariko bikazwa urakoze cyane nsaba imana ntacyo ndenzaho uwo mutima nama nguko gukiranuka nguko ubukiranutse abantu birukanka ngubwo bya bindi twita gakiza ngaka ko twagakwiriye kugira ariko kwirirwa twirukanka ntacyo byatumariye nicyo twayobotse nyine ya mahame mahangano wahora kuvuga nguko gukiranuka ama twasangaga cyangwa se kuri mu muco wacu aba twayobotse bataduha ibi twayobotse bidafite impamvu bitabifite nuko ari bihangano cyane rwose abyumva niba umuntu akubwira ngo ntugasambane no ndarubwa sinzasambana niyo mahame twari dufite harawukiza nk'ibwirizwa riturutse inyuma sinzanibwiriza rivamo imbere urumva ahantu bita kimwe kiraturuka inyuma ntuga ikindi sinzakora ibi ubivuga bitewe na wa mutima nama ukwereka ingaruka icyo kintu kiragira cyane rwose kiragira sinzigira nkora iki niya mategeko y'abantu atakubona ngo aguhane muri wowe ukaba wumva kuri bihemu abantu babyumve bumve icyo twashaka kuvuga nta kibazo amategeko afite rwose nta kibazo amategeko ni impamvu tuvuga ibi ni ukugira ngo amategeko tuyajyanemo wa mwimerere kuko twabonye kuri mu mwimerere ahubwo ari we wubahiriza akanashyira mu ngiro icy'amategeko asaba uramutse uri muri uwo mwimerere ntaho impamvu no kubahiriza amategeko mubona byananiye abantu benshi bahora bagongana nayo nuko batari mu mwimerere uze ko nta muntu uguruka turabizi uwashyiraho nk'itegeko rivuze abantu kuguruka hari abantu bagira ikibazo cy'iryo tegeko yuko bazagongana naryo urumva icyo nuvuga ni ukuvuga nuba mu mwimerere w'uwo mutima ukaba umuntu w'umutima nama nta kibazo uzagira cy'amategeko